Ndizera mwese mwabonye ko uyu ari Vestina wahinduye amazina ye, ntago akitwa Ishimwe Vestine, asigaye yitwa Vestine Odalayogo. Vestine Odalayogo uyu munsi bamukoreye ibirori byo gusezera ubukumi, byari ibyishimo cyane ewana. Kuri iki cyumweru tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo Ishimwe Vestina uzwi ku ndirimbo za gospel, afatanyije n'inshuti ze ndetse n'abavandimwe, nibwo bamukoreye bridal shower cyangwa se ibirori byo gusezera ubukumi, mu gihe ari kwitegura ubukwe mu kwezi gukurikiye kwa karindwi. Ishimwe Vestine akahinduye n'izina rye, akaba atakitwa Vestina Ishimwe, akaba yitwa Vestina Odrayogo. Ushobora gutekereza ati kuki yahinduye izina akitwa Vestina Odrayogo, Ishimwe akarikuraho? Umugabo wa Vestina yitwa Odrayogo Idrissa, kandi umugabo wamushatse mu bihugu byabo iyo bagiye kubana n'umugore bafata izina rimwe ry'umugore bakarikuraho bakarisimbuza iry'umugabo. Niyo mpamvu rero Vestina asigaye yahinduye izina, yahinduye muri bridal shower akaba ari kwitwa Vestina Odrayogo. Byari ibyishimo, byari ibirori bikomeye cyane. Muri ibi birori hajemo abantu bagiye batandukanye, hari harimo ndetse cyane cyane umutumirwa mukuru wari urimo, hari harimo umufiancé wa Irene Murindahabi. Murabona ko ibyishimo byari byamurenze, byamurenze. Mu by'ukuri ibi bintu ni ibyo kwishimirwa, yari yambaye neza. Aha ndabashimiye mwe mukomeje gukurikirana ikiganiro ku Isanzure TV, kandi mbaha ikaze abantu mwese mubashije kubana nanjye muri iki kiganiro, mbasaba niba uri mushyashya cyangwa nimba aribwo ukigera kuri iyi channel, ndakwinginze ngo Imana iguhe umugisha kandi ngo ukore subscribe. Nimba aribwo ukibona iyi channel Isanzure TV, ukore subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose bizajya bihatambuka byiza. Kandi niba nawe wari usanzwe ukurikirana aya makuru, ndakwinginze ngo utwumve, utwumvirize aya makuru arinde arangira. Kandi ndasuhuza abantu bose baduteze amatwi, abantu bose babasha kubana natwe, baba abo mu Rwanda, abo hanze y'igihugu, turabasuhuje kandi turabashimiye. Aha ubu noneho twabana mu kiganiro cyacu ku Isanzure TV. Tugiye kuvuga ku bintu bivugirwa muri bridal shower. Niba wajyaga wumva bridal shower cyangwa ukumva gusezera ubukumi utazi icyo bisobanura, ubu noneho tugiye kuvuga ku ngingo isobanura bridal shower ni iki cyangwa se havugirwamo ayahe makuru. Ubundi bridal shower cyangwa se babyita umuhuro wa nyuma w'ubukwe. Kera babikoraga ubukwe buri buze kuba buba ejo, ariko ubu basigaye babikora mbere yaho gato y'ubukwe kugira ngo babashe kwitegura n'ibindi. Iri joro ni ijoro rikomeye cyane, cyangwa se gusezera ku bukumi ni ibintu bikomeye cyane, bisobanuye byinshi ku mukobwa ndetse no ku babyeyi muri rusange. Ubundi ingingo, reka tuvuge ingingo eshatu cyangwa enye zivugirwa. Muri uyu muhuro wa nyuma cyangwa se mu gusezera ubukobwa, tuvugemo ingingo zigera muri enye. Reka duhere ku ngingo ya mbere. Ubundi ingingo ya mbere iganirwaho muri uyu muhuro wa nyuma cyangwa se muri bridal shower, haganirwaho uko bafata neza umugabo. Niyo mpamvu muri bridal shower akenshi na kenshi ntago hakunda kuba harimo igitsina gabo, haba harimo abamama bakuze, ba shangazi, ba mama wacu, ba nyogokuru. Abantu bakuze nibo bakunda kuba bari mu muhuro wa nyuma wo gusezera ubukobwa. Abamama bakuze, abantu bubatse ingo, nibo bajya muri bridal shower. Ntago bridal shower ijyamo abagabo kuko ni iy'abagore. Abagore rero baba bari kubigisha uko bazajya bafata neza umugabo. Nimba uri umukobwa, wari ukiri umukobwa ariko ugiye kuba umumama, abamama barakwicaza bakakubwira uko bafata neza umugabo, uko umugabo umutegurira ibiryo, uko umutekera, uko umutegurira amazi, uko umutegurira imyenda, uko urugo rwawe ruyobora, uko usaba iposho umugabo, uko ubaza umugabo icyo guteka, uko ugomba kumenya umugabo imyenda yambara cyangwa se imyenda akunda cyangwa indyo akunda, ndetse bakabasha no kubahanura mu byerekeranye no kubaka urugo cyangwa se gutera akabariro, bagahanura abakobwa uko bagomba kwitwara muri icyo gikorwa. Ndetse ba shangazi bababwira amabanga menshi menshi cyane yo muri icyo gikorwa n'uko ugomba kwitwara mu gihe wasamye, byose bagenda babivugamo. Niyo mpamvu rero muri uyu muhuro bitaba byemewe ko abagabo bajyayo, kuko aba ari iby'abagore gusa. Ntabwo ari ngombwa ko abagabo baboneka muri uyu muhuro, kuko haba harimo utuntu tw'utumanyeri cyangwa se utuntu tw'uducungucenge two kugira ngo umugore azubake urugo rwiza. Mu biganiro byatanzwe rero muri uyu muhuro wa Vestina, havugiwemo byinshi. Byari ugushima uyu mukobwa, dore ko uyu mukobwa yanahindutse rwose, bigaragara ko atakiri umurokore. Uko bigaragara ntabwo akiri umurokore, ariko yari yambaye neza pe, yari yambaye neza, yari aberewe. Ariko n'ubundi hari abantu bibaza ngo: "Ese uyu mukobwa yaba yaravuye mu idini rya ADEPR burundu?" Ni ukuri yaba yarivuyemo, kuko n'ibimenyetso biragaragara, kandi nawe ubwe yarabyitangarije ko ADEPR atakiri kumwe nayo, ahubwo asigaye ari mu idini ry'umugabo we, kandi idini ry'umugabo we rimwemerera kwambara imyenda ashaka, gusokoza umusatsi, kuwudefiriza, kuwusuka, byose birabimwemerera idini ry'umugabo we. Ariko hari abanyamakuru bamubajije: "Ese ko uhinduye idini rya ADEPR ukaba ugiye mu rindi dini, uzakomeza uririmbe gospel cyangwa uzajya mu bindi?" Yavuze ko azakomeza kuririmba gospel kandi kazakomeza akagira agakiza ke akagakomeza. Kuba ashatse umugabo ntago agiye kuba umupagani, ahubwo agiye kubaka urugo rwa gikristo kandi urugo rukunda Imana. Tumwifurije ishya n'ihirwe Vestina Odarayogo. Nkomeza kugushimira wowe wakomeje gukurikirana Isanzure TV, ukaba ugiye ukurikirana n'ibiganiro by'ahangaha byose ku Isanzure TV. Ni ukuri muri abo kubahwa, abantu mwese mubasha kugira icyo mukora ku Isanzure TV. Rero ndabashimiye kandi mukomeze mugubwe neza, Imana ikomeze ibane namwe. Kandi ndongera ndabibutsa ko umuntu wese wanyuzwe n'iki kiganiro cyangwa unyurwa n'ibyo nkora yakora subscribe, agakora share, agakora like, akandika muri comment uko abyumva cyangwa se uko abibona, ndetse yaba ari n'inyunganizi ushaka kutugezaho cyangwa se igitekerezo, ukaba watwandikira inbox, tugakomeza kubana muri byose. Imana ibarinde, mukomeze mugubwe neza, Imana ibahe ibyo mwifuza byose, kandi ni ukuri mukomeze mudushyigikire mu iterambere ryacu. Ni umukobwa wanyu Mika mwari kumwe. Imana ibarinde. Cawu cawu.